Action Driving and Language School ikomeje kubafasha kwiga indimi z'ubwoko bwose nk'icyongereza, igifaransa, igishinwa ndetse n'izindi. Biroroshye, permis na provisoire ni mu gihe gito cyane. Muradusanga mu mujyi rwagati mu nyubako ya Chique muri floor ya mbere mu muryango 45C cyangwa kuri blanche zacu nka Remera Giporoso munsi ya Feruje ahazwi nka Sari Motor cyangwa se imusanze mu mujyi rwagati ahazwi nko kuri Merano. Duhamagare kuri 07 7 4 6 2 6 8. Byanyu ni byiza muyobozi mwese ni byiza ko numva papere ari wowe nyine usubije shabwa papa Joy yegujwe ukabusubiyeho ni byiza papa Benjamin wakitoza ukageza amacyo utaza kunsitaraho nkahita nkuriza sikiye kandi butinye kubwira umuyobozi ko ari utwivuganye mu gihe wari wamusimbuye ucyo ari wenyine ubivuze muyobozi ngaho tubaza abandi twumva ibyo papa Benjamin avuga nibyo muyobozi tutagiye kurongo tunate n'umwanya papa Joy ni ikebe kigenda ko gahebe uhinnye we igiye bafashe n'uburezi yawe gusurireguye cyangwa urishinjije ndero gurasende mu rukiko Muruki kwa bera miki se so bafungira abantu yewe aperiye uyu murenganye n'ubwenge ni buke hanyuma muri gereza cyangwa muri brigade bakakorera iki bakanwera TV byo bakora byose n'ibindi muyobozi cyo nakubwira papa Joy urahanga sinzi impamvu yatonga gusimbura ariko kubugarutse imana ishimwe abandi bahanyuma ariko nacyo zo mufiteho papa Joy mama Shamira wowe nacyo muyobozi rero nansi ko papa Benjamin rogero tugira inama kusuka uvanga kanyanga na matewe papa yita papa Joy Benjamin Chemon nase bari kwakungura so mu mutwe ni bahera kungera so bayifye yego zimu gwe ntacaka kamunanye ariko papa Benjamin uri kwiriza ubwo bayiki anutse se utumva hari zina rya bavuze abuzwa niki kumurengera sarinda kandi muturanye gwiki mama Shamira nakomeza tubwire urumva muyobozi twe twaje papa Joy ari muzima hashize iminota ingahe ntidutangira inama abara dusaranye Mwari mwaje kwiga kuyihengingo? Yari yakanayitubwiye se? Atari umwanashije umutwe. Nimeye kugutesha umutwe wowe uhitamo kuyiduca. Ubu si ni umuyobozi nyabaki. Rata muyobozi. Yoboye inama abantu bakajya bakuvugiramo. Wakora iki? Wabwira bagaceceka. Babyanze. Wabwira bwa kabiri. Babyanze. Wabwira bwa gatatu. Ehe, nyuma yo kubaga sope nshoje tuzose banga guceceka. Wakora iki? Wabwira bwa kane. Kuri kugumujyamo none kuba. Impaye nkare. Wewe twari kubwiye ari Papa Joy, ushaka kwita umugabo mugenzi wawe? Arahagaba n'uburozi nase. Ubaye mu busangire nase. Muyobozi, wumvishe igitutanutse? Nyumvishe neza uko numvishe icyago. None uragira ngo umutuke wakureke? Mbari zibona. Ibona neza Papa Benjamin. Apostle we have this. Nawe nakwivuze kuri mukuri. Muyobozi, sindi mukuri, ariko na Papa sibona. Ni wowe ugomba kubyerekana nyine ko arezwe n'umubyeyi muzima. Umubyeyi we ni muzima ikibazo ahubwo n'umwana yabyaye. Ariko abantu kuki mukunda kwishyira heza ko? Wowe so kubyereke ko ari ikintu yabyaye? Nacyo nyine yabyaye umuntu. Yewe, ari utwo n'ababyeyi ndaya mama Shamira. Kashingwe kirida mu maso. Ni umugore niba barana mu ruzo mu ruzo ntiyakarabye. Niba barana karabye, yakarabye ubwo buruzi. Uravuga nkandi so urashinze. Aho munyumvire, hako muri aka kagari ni wowe ufite umwana witwa Shamira. Ni njye uri hano ariko. Kubura hawe nyine se bivuze ko abadari batari. Mwese mugezaho. Ndabona ubuje papa Joy yabakoreye menya byari ngombwa. Ariko si ubwo byari ngombwa gute muyobozi. Uzi imbwa ingumi yakubise papa Rukundo. Cyangwa uri kubona acishe suko cyangwa n'ubwitonze. Mubwiye uvuge ngo Yesu ahimbazwe. Papa Ruko, uvuga ngo Yesu ahimbazwe twumve. Yesu ahimbazwe. Jesus is Lord. Mapengu. Benjamin amagambo papa Rukundo yari afite nayo kuyihangana ariko tuzatuzira kuvuga kandi twaje mu nama ngo dutange ibitekerezo tuzatutanga gute mu marenga
ariko ukavuga ruko hawe ijambo wa kuvuza urari hawe sungu y'umuyobozi mbere yo kuvuga ugeze umwaka ijambo uvuga ngaho bwa mabara yaragaragaye ariko mundi byarakoze nabikoze nushaka mujye kunde ibi bintu birandenze papa joy wakubise mu papa rukundo mukura amenyo yeye noboye moto arakinaze ko ruko twari dori sahubwo nayo iri kumva tumavuga ngo yesu yari kuyakuramo iyo tutaba ubwo se papa joy mu byukuru kaba ari witwaje iki kugira ngo ugeraho kuramo amenyo papa rukundo erega nubwo papa benjamin bikabije nubwo bikaze ariko mbega umugome papa ruko asa n'umuyobozi areze asa mowere ku muyobozi ko bakugize urakwafama ngo bagusakire ubutabera mu buyobozi ariko se papa benjamin uvugisha ukuri umuntu w'umugabo bakuye amenyo urumva yabiraje urumva ko samenye gusa yamwambaye n'ubugabo bwe iki kibazo cyo kigomba kugizwa imbere y'ubutabera ariko se mumfunga nkandi narahoze nanjye ndi umuyobozi iki gihugu kigendera ku mategeko we usibye nawe wahoze nanjye uriho nkoze icyaha nahanwa gusa utabizi ko nta muntu urenjeje amategeko buri muntu wese aba ari hasi y'amategeko nawe uri hasi y'amategeko nkuko ari amenyo yari hasi y'umunwa mbere y'uko yakuwe sha gikurikiranwe kabisa uyu mugabo abibazwa wese ukeka bagusiga hari icyo nshinja se ugushaka kwikura mu cyaha yashinjijwe nta kintu ibyo byarangiye ndabaza ubutiye kurana bwakira bugacye tujye kucyatuzanye iyi nama se noneho ni iyiki ariko aka kagari kagire kagabanye inama kabisa uraje wumva wasanga tugiye gusubira mu byo twavuze ninde ubikubwiye ni wowe utegura inama sasa rero ikintu tuje kureba murabizi mwese ko muri hano buri wese nagiye muhe ibiro 50 by'umuceri n'ibiro 50 by'ibishyimbo ushaka guteza ingaruse mu yose wabanje ukitonda nge nabigarura nta nubwo biryoshye ntago kuba bitaryoshye ibyo turi kureba nona kuko n'ubundi haryoha inzara none se muyobozi wa mugani wa papa benjamin nyuma yo kubiduha ngira ngo mwese muribuka ibyo kagari kabasabye gukora nyuma y'uko mubihawe papa joy ni ibiki si ukubirya se hari ikintu kitari ukubirya gusa muri make ubwo mvuga ntuka bukoresha utekereza ibiryo gusa hari ikindi bwamara ariko aka kagabo se ni ibyo bivuze si umuyobozi nawe uvuze wumva nkasubiramo ibyo avuze ngewe se muze ngo iki ko hari ikintu mwatubwiye kitari ukurya gusa none ehe none ni wowe ndi kubaza senye ngewe se nyihanganiye nari ncitswe ariko ntabwo byongera kabisa papa joy nta kindi ubuka twababwiye ubuse niba ntacyo ukavuga bakwibutse nyitondesha nyine ariko nkwitondesha cyane dufite umunsi wose abantu dufite ingo twase nkwitondesha gatona gutsiko n'inzoga aho kuvunga na kayiko bereshaye screen niko bwenge bwawe bungana wese ko wijimye niko nazaza aya mezi ariko papa benja ba mukaritasi ese muyobozi ibintu mvuze sibyo niba ti bindi bintu watubwiye uduhi ibiryo yavuze tukunutse ko natwe twari duwa yego ra okay ngavuga ibindi nababwiye harya ni ibihe bindi yavuze oh my god urabyibukara uri mumu jinse ide wise ngaho papa joy niba byibuka nabivuga kandi mwavuze ko mubizi ngaho mubivuge jaye se ko zosarira nkanisi wowe noneho se ni nkabyaye mbese muri umuryango w'amatungo ushobora gufunga uwo munwa cyangwa mwifungira ibuka ko waratubwiye ngo mbere 50 duhaye buri wese agenda kuri 20 abahereza utishoboye baturanye nshaka kumenya rero mwarabikoze amayi abanyuma byabageze hejo buri wese agenda mbwira ibyo yatanze uko bingana njyewe namuhaye 22 by'umuceri na 20 by'ibishyimbo njyewe ni 25 nje ndumva ejo yaraje gufata ibiro 20 by'umuceri papeliye urishobora kukura bitanze kandi n'umuntu nabihaye ari ariko siko numva papa benjamin yigeze maneko aha komeza Nibiro 20 by'ibishyimbo nk'uko babidutegetse. Indese. Nese niba tubwiye ngo tujye tutanga ibiro 20 kuri buri kintu. Inda ya mama Shamia. Karani nzoka mu musarani. Nta kibazo gwaranye nayo uko bimera. Niko mama Shamia ko yarengeje ibiro 2 yabaye iki? Ari cyabaye. Wavuze karinzara. Fa kubera ubahirije ibyo yasabwaga. Papa Rukundo. 20 nawe hose. Papa Benjamin wowe? Ego mukimara kubimana naragiye muri karitsi nkurebera umusaza umeze nabi kabisa. Muhibiri byo 40 by'umuceri n'ibiro 30 by'ibishyimbo. Abandi mwese ibyo mwavuze nibyo, uretse papa Benjamin. Ubwo ni nge wavuze ibyanyabyo. Aha, reka umusaza we haya azabyemeze. Muze, injira. Thank you.
papa Benjamin ngahegera imbere. Muzee, uyu muhungu yaguhaye ibiryo? No turya ahubwo. Watwereka umuceri yaguhaye? Saryambere uracyakoresha amashashi uzi n'uburyo yangiza ibidukiki ubu siriya nino surobo tuyite ngo iki umuceri basigaye bawupimira mu dukora bari nawe si ariko ubundi turetse kwibaraguza umusaza umwe n'icyamu 2020 akaba atari ukubyangiza yaza birya byarubona buri zuba rimwe ibiryo nibyo yaka ari iby'akagari muze twereka ibishyimbo yaguhaye yuzuyemo amabuye gute hari ibishyimbo biburamo amabuye se akagari ko gatanga ibishyimbo bitarimo amabuye yageze mato ubwo abana babikiniyemo none se ubu none se ubu muhe ibishyimbo birimo amabuye cyangwa amabuye arimo ibishyimbo ndindamo byinshi si bike yahawe byarabyishyuriye